ukwihagaze nabipfubusa niki nkavuga ntiratsinda ese ubu maranze ya peri nyirwanye abantu bakuze bakamenya umupira tukavamo ibintu bya kera ahantu babihuriye nabitekereje nyuma natashye ese ubu nicya niba mvuze ko Rayon Sport mumbonizanye mona police ributsindereye icyo gihe no ngo Rayon Sport ndayanga ndayirwanye oya ni prediction ni nkuko wabuga uti ikayiro arahinda ndabona ifite amahirwe yo gutsinda Simba byinshi rwose kandi ni ibiri favori nibibe n'abafana bayo baratunguka twaranabivuze nibyaba Simba irakomeza ariko byabaye ko turwanye Simba tuyanga nako ntago byakwitwa ko arukurwanya mushoboka mu mboni zawe match urayibona gute prediction ni nkuko ejo nange nari nababwiye ko difference tari buze kurenga igitego kimwe kuri hari ngiye gukomeza barabivuze mbere bavuga ngo Rayon Sport ni ikipe nziza ku makipe akomeye rwose nka match ya Kiyovu n'urugero na Rayon Kiyovu ja kurya bitatu Yananyagira. Kocha haravuga amagambo akamurenga iyo niyo mutoza niyo mpamvu umutoza rero ukomeye bavuga ngo atsindikomeye agatsina niyoroshye aba batoza rero boroshye atsindikomeye bakamwibeshya ngo arakomeye ikomeye bose babayishaka ruvumu se wamubwira iki ko ari umukinnyi ukuze aba bakinnyi bakuru se wababwira iki baba bashaka gutsinda na primiri hejuru ariko none y'intoya etoile de l'est kocha niyo agomba kugaragaza ko ari umuhanga iyi match rero wasirana nuwavuze mbere ati niba hari ikintu maze kugenda wasirana guhaye mikoro niba uvuze nabyemera maze dutembereze muri match minota nk'itanu tubwire wowe wari uri kuri stade twa turaza tubivugaho rwose nyuma yo kudutembereza ku byari biri kuri stade kuko ngiye nirebeye nayirebeye hano kuri iyo mashini rwose ikintu nabonye match uburyo yatangiye ikipe ya Bugesera iri gutera passe imwe ebyiri eshatu enye eshanu ukabona nyine ni kipe imeze nk'iyifitiye icyizere ariko abenshi bakavuga bati hari ubwo biba ari ugushaka kwimara ubwoba ku ikipe nto kugira ngo zereke ikipe nkuru ko nta bwoba zifite ariko Rayon Sport yafata baro mu minota ya mbere ukajya kubona ukabona igeze muri defense ya Bugesera bigasa nk'ibiyoreye ko nko mu minota ya mbere hari igitego Musayisenu yarase umunyezamu yasohotse asigara nizamu wenyine aranyije baro ayikubita igiti cyane ariko niba hari umukinnyi wafana bare batemera arabona sanze kwarana rwose turatindana aravuga ati Musaye Senu ese yaruze abayobozi bariyo nayoze aho bigera abafana bagategeza ibintu nk'ibyo ibitego nk'icyenda muri sezon ntajya bibura igatsinda ariko icyenda yabibura se abarabigenda abarase 20 achije kuri highlights na bunyara se bitatu ibaze kuri ati bitego bitatu muri match imwe hito yaruvuze ati muzama atari mwizamu ese narate igitego cyabazo arate igitego sadiri ya mirira arate igitego mu buryo bwa garagaraga stade yose ivuze induru ariko nyuma yaho Bugesera igakomeza rwose kagahanahana kabone imira gahanahana ihunyanyagiza ihunyanyagiza Bugesera uzi ko ufite umupira wo umwimerere wo guhanahana na mbere kwa mashami kubwa Etienne nibara amabwiriza igira ku kantu nyine ko na amabwiriza ya gahigi niki abatoza barasimburana ariko umwimerere wa Bugesera nuko utambaza wayitsinda ibihuhanahana kandi kuri apeli yishyura warabibonye yarahunyanyagije ikibuga cyose kanda peri ifite kimwe kugeza bayishyuye ikipe no yubona itembereza umupira ni ibintu bidasanzwe gusa nibyo navugaga ko ikipe nkuru iba ari nkuru uko mubibona kuri TV 10 ndetse no kuri YouTube Manu yaje gucomeka umupira awucomekera Yusefu ariko Yusefu arawishumba arawusimbuka yamaze kumva
uwitwa Bugingo yamuhamagaye kuko Yusefu yajya kukina hari abakinyi babiri bari bamubrotse aye dusubirize inyuma hano reaction yaturutse kuva anareba izamu rya Yusefu ntacyo bari kumara izamu yariteye umugongo izamu rya Bugesera umupira uzajya gukebuka uzajya gukebuka none agira ubwenge Yusefu ajya agira iyo reflex baro arangije ababesha ko agiye kwikina kumbe arayitaruka ihura ahubwo na Bugingo ari wazamutse bakoze ntuze nziza cyane wajyanwa n'abakinyi bamaze igihe bakinana ariko ku mugoro biraje se ngira ngo barebona hagati mu kibuga nimvuye kure chomeka passe arawusimbuka Bugingo awucuma rimwe awucuma kabiri ujya muri surface icyo yarekuye rero ni urutambi mupira utuze kwa mitima manu ni passe zingahe ziri ni passe enye gusa ya kane yavuye uriya wagende kukiranguzo ninde Ura mdefansi lo bujese. Kurande lo kwa kanezi. Niwe Yusefu ya beshi? Niwe Yusefu ya beshi. Agasubizi jima wakakisi ya wanu wakarevu. Aliku imachi yawa nzeza kubachini wa birigosi. Mchini witukwa Bugingo Hakim na Simon Itamari. Deba reba. Urabona? Darengu yuman. Uyunio Bugingo lero ubuni tuwardo kene mulide ju. Ura ni kanezi wa urije kwa ataka yeo. Yaje kwa ataka Yusefu. Bugingo aravuga ati simpasa dekura bombe igitego cya mbere cya Rayon Sport ese gupasa ni itegeko uziko ari igikipe irate igitego amahirwe nkari araganu ashize kuri Twitter ndavuga nti ba nimero 3 ubu ngo ba Rayon Sport basigaye bayihesha amanota 3 ari wo watsinze igitego rukumi muri iyo match nakwibuka ko Rayon Sport yigeze gutunga abantu bitwa bakibungo havuga ni ikipe yari yarakubitize na Baxel kuri kabiri na Baxel yatunze uwitwa kibungo kuri gatatu bose bwa Sadat avuye muri Tour de l'Est avuye muri Etoile igitego cya mbere rero cya Rayon Sport cyari igitego ubona kizamuriye morale abafana barazamuka none babona stade ya Tigita uranyeganyegura bibona gusa abafana ba Rayon abona gatari benshi cyane stade nyine batayuzuye ubona ko Rayon Sport gitangiranye mu minota ya mbere ntavuze ntibyo navugaga bigiye kuba rero igiye kunyagira ubigiye gushyira ibirenge hasi itandike Bugesera inyagire kimwe kuruhuka kimwe ubu gice cy'akabiri habayi ahubwo Bugesera kukishyura byashobokaga Bugesera ubwo yakomeje gukina iza kubona penalty bakoreye uyu muhungu witwa Gilbert atezwe waje guhinduranya na Olivier na Serumogo Olivier bari bamucije kuri 18 mukabona nta kintu ari gusayidira ndetse na Gilbert uri kuri 7 ukabona nta kintu izo mpande ntibari kuzikina neza kandi Gilbert ubusanzwe akina neza yanyuze kuri 11 nyina uramurundi uriya watsinze ya pere igitego bahita bahinduranya ariko Olivier yabanje kujya kubisaba hari ingingo arambwiye ati nta kibazo genda muhinduranye Gilbert agarutse ku ruhande nibwo yatangiye gutanga umusaruro koroga cyane Serumogo arangije baramutega rero none ogera mwataka ogera kandi rero ari umuturutse penalty ngi tare ngi penalty aho yaturutse Serumogo afite ikibazo iyi ni penalty ya kabiri muri champion uko nibuka oyo ni Serumogo muteze hari match ya Gasogi yateze umuntu Serumogo uburi iki kuburyo ku rwego rwa rwo mukino ikipe y'igihugu ntabwo ni umukino uteza penalty penalty ziterwa na barwa tubyaye mu gihe byananiranye na bamitima ariko umukino ukina ku Rwanda ateza penalty gute fita abakinnyi batatu bari imbere yawe ba Rayon Sport bari muri box je n'umuntu ubundi muri Bugesera umukinnyi usanzwe utera penalty n'uyu nguyu n'uwindi wayiteye yitwa Erija ariko buryo yagiye kwitera ni mugoroba do tabanje gukanga tera kanga kagomo kandi tamare kuri penalty ni umuhanga tamara akuramo penalty cyane ese ntiyaje Rayon Sport igikombe cyo kwizigamira kubera gufata penalty iyo penalty rero yari igiye guha Bugesera amahirwe yo kuba iyo biba kimwe kimwe rero umupira byari guhindura isura navuga ko tamari ku mugoroba bagize match nziza mbere yo gukuramo ino penalty hari undi mupira aramaze kwarura wa Gilbert yamutereye hano hafi yo muri koroneri arawukavinga umupira aragenda arawujabuza ikiganza awukira muri koroneri ku mugoroba yabaye umunyezamu mwiza cyane akuramo na penalty donc hari action niyo mpamvu navuze ngo yabana 3 na yabakinnyi babiri ni Bugingo ukina gatatu watsinze igitego na Tamari Tamari wa penalty bakaba bakinnyi batangiye nabi bafata umwanya wo kwitekerezaho bagiye muri reba se nkaho